Yes, twongeye kubasuhuza, twongeye kandi kubashimira cyane mwe mudukurikirana umunsi ku munsi. Yeah, tubifuriza ibihe byiza aho muri hose, ibyo murimo byose byose byose. Bonjour, bonsoir, bitewe n'igihe uri bubonere iki kiganiro. Bon après-midi. Bon après-midi, ni bonjour, bon après-midi. Bonsoir. Bonsoir. Good morning, good evening and good night. Good afternoon. Yeah, good morning, good evening, good afternoon. No, good morning, good afternoon, good evening. Oui. Good night. Mwiriwe, mwaramutse, mwaramutse, mwiriwe. Ijoro ryiza. Ijoro ryiza. Mu Giswahili? Habari zenu ni muri rusange, ariko Mambo vipi? Igiswahili cyiza ni habari ya asubuhi. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi, habari ya asubuhi, habari ya, Habari ya siku. Ah, habari ya jioni. Habari ya Jioni. Jioni niyo. Niyo ni amanywa. Ni amanywa ku mugoroba. Ijoro, habari ya usiku. Ubwo nibyo, ntabwo wambeshya. Ntabwo nakubeshya. Hanyuma bom dia, boa tarde, boa noite nanone ku bantu bari muri iki gice duherereyemo mu Kirundi. Ubwo ni amahoro mu ijambo rimwe. Buriya ngo mu Kirundi hatavuyemo umwe ngo aceceke, bakomeza muri amahoro, amahoro, amahoro. Ni nk'Abagande. Abagande araza ngo akaza agasubiza ngo jebare ko musajja wange. Undi Bigakomeza bigahita gutyo. bikomeza mugamba ki turi burungi, bagakomeza gutyo, akongera agasubiramo, ukajya kumva uko basubiyemo mujye barese bo, mujye bareko ba nyawo, mujye bareko, umva. Bagatangira. Bakaguma muri ibyo. Ewa, ni izi ndimi ariko turanazivuga, by the way. Twasoma. Twasoma. Yes, iminsi yari inyuzemo tutaza ngo tubabwire ibiri kujya mbere bijyanye na situation iri kuba inaha ngaha. Ariko nk'uko mubizi, abantu ba hano ntabwo bajya biburira, ntabwo bajya biburira. Hari inkuru twari tuzize mu minsi ishize. Niyo yatumye n'ubundi tuba ducumbitse, twari tugifite impumu. Hari inkuru y'umuntu umwe wo muri Zamburu, muri Zamburi nako. Umuntu umwe wo muri Zamburi bafashe yiba, inkuru tuyikoraho mubanza, ndumva ari mu biganiro byashize. Hanyuma uwo muntu arangije ava muri Zamburi ati: "Inkuru bavuzeho bamparabikaga." Bamparabitse kandi. Ati: "Naharabitswe rwose." Yariharabitse ubwe. Yariharabitse we ubwe, birangira iyo nkuru tuyizize da. Yego ko. Badushyira mu Man. maboko atari ayacu. Sha, aho twari tugiye kujya mu mwanya we da. Twari turi mu maboko atari ayacu. Ariko Imana ica inzira, ibyo nabyo tubinyuramo. Kuko ikintu twiyemeje ni ukubahereza inkuru uko byagenda kose. Ariko twari tumaze iminsi dufite impumu. Twari tumaze iminsi dufite impumu. Ubu twashize impumu. Ubu twashize impumu, ubu tumeze neza kweri. Buriya imiyaga yose irahita n'ubundi ikarangira, ubundi Umuyaga ubuzima uraza ugahuha bugakomeza. ukagenda, ngo nta gahora gahanze, Abanyarwanda barabahanze. Nta gahora gahanze. Reka tubasuhuze rero, reka tubasuhuze nk'ibisanzwe. Yeah, tubahaye yambo, turabahobereye cyane. Abantu bose aho muri, abantu turasuhuza umusaza bita Murasandonyi Benfica. Umusaza wa musaza wacu yari arwaye disi we mu minsi Yo, yego disi. Yari arwaye, ariko ntabwo nyine twamugezeho. Turamusuye mu kiganiro. Ariko turagusuye mutama wacu, turagusuye cyane kandi. Turamusuye. Imana ikomeze ikorohereze Ababyeyi kugera bacu iminsi. rwose n'umukecuru, mwese turabasuhuje. Turabatashya cyane abantu ba Benfica n'abandi tutavuze amazina, ubwo tuvuze uwo tuzi wirwanya. Ariko hari abandi bantu barekamye ba Kongoroti, ni Kongoroti ni Kongoroti. Kongoroti, hariyo abandi nabo bavuze bati: "Kuki mutadusuhuza Kongoroti?" Kongoroti namwe tujya tubibagirwa bya hato na hato. Rwose Kongoroti turabasuhuje, bariya abantu bose uze kubashyiraho screenshot zabo basuhuze. Ndabatashya cyane kabisa abantu ba Kongorote. Uretse Turabasuhuje nabo cyane. n'abandi bose, n'abandi bantu bose Abantu bari muri bidekaraye. Malawi. Abantu bari muri Abantu bari Malawi, muri abantu Malawi. bari Zambia. Abantu bari Zambia, turabasuhuza cyane. N'abari Zimbabwe. Hari n'abantu bari Zimbabwe. Ba Zento bose. Wazento, wazento, ndagusuhuza cyane kabisa za Zimbabwe, ndakubona, ni wowe uyoboye Zimbabwe muri ibyo bice. Turabasuhuje Turabatashya mwese. cyane. Ahantu- Hanyuma n'abantu bari hakurya ya Afurika yenda iwacu, ariko twari tuhareba. Sha, iwacu ababyeyi bacu turabasura. Turabatashya cyane. Hari umubyeyi wacu duherutse kubura. Imana imworohereze, natwe niyo nzira. Abakiriho Ariko rero, abakiriho abakiriho turabasuhuje. turabasuhuje n'abavandimwe bacu bose n'imiryango yacu n'inshuti zacu. Abantu bose turabasuhuje. Turabasuhuje cyane n'abadukurikira batari mu miryango y'amaraso. Abantu mu miryango y'umuhanda. Hari amaraso y'umuhanda tunyuranaho turi gushakisha, ugasanga turahagonganiye. Namwe turabatashya cyane, abo twahuye mu myaka yashize tukiri mu Rwanda, turabasuhuje. Mwese tuhayamo. Abo twakuriyemo mu makaritsiye agiye atandukanye. Abantu baguhondaguye turabasuhuje. Abantu bankubise nkiri umwana, ndabatashya cyane. Nanjye abantu bandiye inkonji muri primaire. Mwese turabasuhuje cyane, ariko nta rwango rurimo. Ubu twarakuze, twamenye ko ariko bakura. Twakoze imyitozo, muzibeshye mugaruke. Twasanze ari inkuru, twasanze ari inkuru bose banyuramo. Namwe mufite ababakubise. Ubu ngubu njye nsigaye nzi Shotokan. We nta karate zawe nta Ah, Shotokan za kibadashi zose ubu narazimenye. Ntabwo ari ubwoko bw'imirwanire, ni ubwoko ni position. None wajya mu Rwanda utafashe position? Ugomba kubanza kumenya kwitegura. Iyo ni imirwano y'aha ngaha na hariya. Ariko mwese mwumve ko tubasuhuje. Turabasuhuje. Abari mu Bufaransa, za Amerika, ya Belgique, abantu bari Canada. Musaza wacu wo muri Amerika, za North Dakota, hari ubwo mba numva namuvuga izina, ariko nkavuga ni ntabwo abikunda, ariko nawe turamutashya cyane. Umutsinde tuzamuvumba. Ndagutsinze mutaba. Tuzamuvumba. Wa North Dakota hamwe n'umuryango wawe wose muri ibyo bice. N'umukecuru wanyu rwose, muzehe South Dakota, abantu famille yose iri South Dakota, North Dakota, Texas, tante wanjye mama Gicaniro na papa Gicaniro, ndabasuhuje mwese n'umuryango wanyu mwese. Kabisa. N'abandi bose tutavuze amazina, mwese turabasuhuje. Turabatashya cyane kabisa, turabatashya cyane mu bice. Udukaritsiye twagiye twibagirwa, ntimugire ngo twabibagiwe. Murekarabe muri commentaire. Muze muri commentaire, umuntu uzageza muri commentaire tuzajya duhita tumusuhuza. Niko bimeze. Mu izina. Mozambique rero, bintu ugira ngo birarangiye, ukabona birongeye biratangiye. Bimeze nk'indirimbo y'inzayirwa. Ukabona birongeye batangiye. Ubu uzi ko indirimbo y'inzayirwa, ubu uzi ngo irarangiye, wajya kuva ngo buje. Ya kufonomide aba werasoni kubangabanga. Nano rero nawe ni uko. Uyu munsi habaye imyigaragambyo mu isoko rya Zimpeto. Ahubwo byahereye ejo. Byahereye ejo. Byahereye ejo, nk'abantu baza hano za Kongorote nta nubwo ngo batambukaga, abantu ba Casablanca na Tetereje hose na za Patrice, ahubwo ngo wageragezaga no waforosaga gutambuka, ngo bakagira bakanagira bagatobora amapine. Mu bice bya Kongorote. Mu nce za Kongorote na za Nuza na za Primeiro de Maio, iyo yose na za Patrice hose na za Tetereje, ejo ngo byari bikaze, na za Nuza na za Zona Verde. Ubwo urumva rero na Zimpeto naho byari bikaze. Zimpeto ho ngo byakaze uyu munsi ahubwo noneho cyane, n'ejo bishobora kuba byarabaye. Na za Casablanca n'ibice bimwe byo muri Matora naho ngo bari babikomeje. Ariko ikintu wenda nakunzemo ni uko nta violence noneho. Ya, nta violence yabayeho. Barabikora mu buryo. Ngo twebwe twabonaga imodoka zitagenda hafunze, tukagira ngo bari mu irayidi, kumbi bari muri guma mu rugo. Ibaze. Mu isoko rero rya Zimpeto ngo habayeyo udutendo, aho urabizi abantu abo umuntu yakita nka kibura mu Rwanda babishyuza imisoro mu isoko. Abantuza. Oya, bariya b'ipatante, ba municipal. Ni municipal ni nk'iki se? Municipal mu Rwanda babita bandera, ndako mbibagiwera niko ukuntu babita, ariko nta noya, ntabwo ari Rwanda Revenue, ahubwo ni ntuza, ni umurenge, ni ibiro biba mu murenge, ariko ntibuke ukuntu. Ari nabo baka ay'ibishingwe n'ibiki byose. Ibishingwe biri ku ruhande, bifite umuhuza w'umuyobozi wabyo buriya mu Rwanda. Ariko nabyo ariko hano ho nabyo biri mu murenge. Wenda bararipotinga mu nzego zo hejuru. Biramanuka bikajya hasi, iyo bivuye mu murenge bikaza mu mudugudu, ariko akenshi ibiro byabyo biba biri ku murenge. Zimpeto rero ngo abo bishyuza bagiye mu isoko nk'uko byari bisanzwe. Urabizi ko Venansiyo yari yatanze iminsi 100, avuga ati iminsi 100 nta usora. Hasi iminsi 100 ntiyashize, si byari uguhera kuri 15 z'ukwa mbere ra? I think so. Ndibaza ari 15 rero z'ukwa gatatu zarageze, ubwo iminsi 100 yarageze. Ubwo rero ngo abo bashatse gukomeza kwinjoyinga nyine. Kutishyura umusoro. Ukuntu biryoshye. Ariko Ariko uzi ukuntu biryoshye kunyura kuri barrage, kuri ntuza, kuri portage, wihuta. Nta ntugunda. Umva. Bafite ariko fact, njyewe ndabumva, ukurikije ibintu wumva byabayeho none, ngo bigaragambije banga gusora, bakurayo ya mafirimbi yo mu bihe byashize. Bari hafi kugarura n'amasafuriya. Ifirimbi ngo barazivuza, basa naho bari bahanye gahunda nyine, ngo barazivuza bajya Buriya bakoze inama. Bajya kuri biro ya municipal mu isoko ishinzwe kubishyuza. Babita ba percepteur. Percepteur. Ngo ni ba percepteur b'isoko. Noneho bajya ku biro by'abo ba percepteur nyine, ubwo ni kuri municipal. Hanyuma ngo bahavugiriza amafirimbi nyine, barigaragambya ku kigero cyo hejuru. Ibaze. Hanyuma ngo havamo umwe rero wabaye ni nk'aho ari we wahosheje ibyo bibazo byabayeho. Uwo umwe rero ngo yavuze ijambo numva nanjye mpamanya nawe. Aravuga ati: "Mwebwe mureke gusakuza." Ati: "Aba bantu nibabanze kwanza badupavomera isoko ryose." Ariko sha, ririya soko rimeze Ati: nabi. "Umwanda uri muri iri soko n'ikiziba cyabyo tubanze Mbega tubikire." ibisogororo we, ye. Sha, harasa Ati nabi. ikindi Hameze nabi pe. Ikindi yatanzeho ni igikira. Ya, numvise ngo ahise avuga no ku bintu by'amatoilette. Yavuze ko na toilette nabyo hariya naho hari ikibazo gikomeye kabisa. Kitoroshye. Urabona hari abantu bagiye bazana bubaka amatoilette yabo mu buryo buri personnel. Ahantu Iyo toilette ngo akayubaka, ziri akanayishyuza. Privé. Amatoilette ari privé, agashyiraho abantu be bagomba kwishyuza izo toilette. Waba Kandi ujya mu biriya bintu gukora ibikomeye bikishije cyangwa abantu kwihagarika, benshi. ukishyura. Urumva noneho rero ngo umugabo mu ijambo yatanze yashyizemo ko abo leta nyine muri rusange cyangwa se municipal ikwiye no kubakira amatoilette y'abantu bo muri iryo soko, bari muri iryo soko. Niyo zitaba ubuntu, wenda bakajya bishyura y'isuku, ariko badahenzwe n'abo Ariko bantu badahenzwe. baba privé. Ati: "Rero ibyo bintu ni mu bidukorera, uwo musanzu rwose tujya tuwutanga turi free, nta kibazo, twishimye, nta ngorane." Ariko Ariko umuntu azi urebye n'ubwenge. wumvaga asa n'ubaza ati: "Ubundi ko duhora tuyatanga, akora iki, ko isoko rihora rimeze kwa kundi?" Nicyo kibazo, nicyo kibazo kiri hano hose. N'imihanda, abantu bishyura imisoro, bakishyura n'amuruta zose. Muruta ubwo ngubwo ku batabizi ni amande. Amande. Bakishyura n'amamuruta n'ibiki byose, bishyura imihanda hirya no hino. Ariko uzareba imihanda ntigikorwa, niyo bayikoze bamera nka ka kavido twabonye Bose k'Abanyakenya, bakunda kwirira. Amafaranga aturuka hejuru bakuraho, agashyika akazagera hasi ku wa asiga irangi nyuma, gusa mu muhanda. Asiga irangi mu muhanda, noneho utarimo na kaburimbo. Ewa, ni ibintu by'inaha ni rwaserera. Naho rero naho niko bimeze. Tukiri Zimpetu, ndasuhuza umugabo bita Evariste. Evariste niwe chef wa opération muri Zimpeto, yasimbuye Niwe ambassadeur. Yasimbuye uwo bita Sibomana Fiacre. Sibo bana, ubwo We nagume ni matendeni. Kirahinda, opération zaramunaniye. Nta makuru atanga Opération zaramunaniye, twaramweguje, twimika undi bita Evariste. Niwe chef wa opération Ariko irindi zahariya. rya Evariste yitwa nde? Naba ngiye kubeshya, ariko twaba tumuteje abantu. Ariko ni Evariste, reka twe kuvuga irya kabiri. Reka twe kuvuga irindi. Tutamuteza abantu. Batamutera. Turamusuhuje cyane kandi nanone. Ya, akomeza agubwe neza, ya, muri byose rwose akomeze ayobore neza. Niko bimeze. Iryo soko komeza uriyobore, chef we, komeza uriyobore. Igisagara cyose. Igisagara cyose kabisa. Turasuhuza n'abandi bose baherereye mu bice bya Abandi bantu bose bazi Impeto bose turabasuhuje rwose. Tubihanganisha Turabareba aho abagerwaho ngaho. n'ingaruka n'ibyo bintu. Inshuti zacu turababona, turabareba aho ngaho. Reka twe kubavuga amazina. Twe kubavuga amazina kabisa. Ariko ukuntu byarangiye iyo myivumbagatanyo, yarangiye abo bantu banyuzwe n'iryo jambo uwo mugabo yarabavuze muri rusange, hanyuma basubira mu tuzi twabo, bareka induru, ariko bahana gahunda ko ejo nibagaruka kubishyuza bazongera urusaku bakaruha umunwa. Ubwo ni ukuvuga ngo ni ukwitegura ibigiye gukurikiraho, kuko Ni ukwitegura, abantu bo bakorera no mu isoko rya Zimpeto bitonda cyane, kuko ejo bishobora Uretse n'ibyo ngibyo ariko, no mu mihanda abantu, abapolisi batangiye kongera kwishyuza abantu mu mihanda, ariko abantu ntabwo bashaka kwishyura. Kwishyura ku maportage. Yaba ku maportage, yaba muruta, kwa kundi baguca nyine muruta wakoze icyaha mu muhanda, abantu ntabwo bashaka kwishyura. Ikindi kintu nabonye, ntabwo abantu bashaka kwishyura ama insurance, ntabwo bashaka kwishyura rufandega, imisoro ya INAI, biriya bintu bya INAI. Umva, ntabwo abantu bari kubyumva nyine. Abanyamahanga nibo, ni twebwe dupfa kugira, dupfa kubyitaho, tukemera Ahubwo hari kubyishyura. n'abanyagihugu bamwe muri bo bavuga ngo twebwe nitwe twica gahunda. Ya, n'ubundi niyo mpamvu banatwanga, nuko twebwe iyo bavuze bati ntitwishyure twese, ntagire uwishyura, twebwe turishyura. Kubera iki? Tuba twifitiye ubwoba reka, hano si iwacu. Ehe, wabura kwishyura. Twebwe turishyura. Bo Ubwo bari rero ibyo bakigira byose babifite. Bakatwishyiramo, bakavuga yuko ari twebwe nyine twica umurongo. Hagati aho, uyu munsi hari amakuru meza kuri Venansiyo nyine, uramuzi ntajya yiburira, buriya ntabwo twarangiza amakuru tutamuvuzeho. Buri munsi agomba kuba afite akantu yakoze, arategura guperezanta documento yemeza yuko yemeza intuza, noneho ishyaka rye, noneho ishyaka arimo rya politiki. Ubu ngubu, kuri ubu ngubu akaba atakiri kumwe na Podemos nk'uko nabibonye, ahubwo akaba agiye kwiyunga na Renamo. Ubwo ni ubwa kabiri ahubwo ayisubiye. Ni ukuvuga ngo agiye kugaruka muri Renamo. Agiye kugaruka muri Renamo. Ngo bakaba umukandida wabo cyangwa? No, ubu ngubu yitwa ex candidate. Ubu ni ukuvuga ngo aracyari uwari umukandida, ariko kuri iyi nshuro araba ari muri Renamo ahubwo. Wenda nibamwemera kongera kwiyamamaza, ubwo icyo gihe none aziyamamaza nk'umukandida Renamo yatanze. Yewe, ariko nuko ntaho mfite mpurira nawe, namugira inama yo gushinga irye. Kuko twabonye ko yagira abayobozi. Amashyaka yazengurutse. Nako yagira abayoboke. Amashyaka Urumva? yazengurutsemo. Hagati aho rero yiyunze na Renamo, kandi akaba ejo azatanga documento cyangwa se azasinya ku ntuza, ku mpapuro byemeza yuko nyine yiyunze na Renamo, akaba agiye kwifatanya na Renamo. Ni ukuvuga ngo ibyo agiye gukora byose, niba hari n'akazi bagiye kumuha muri guverinoma, akazagahabwa mu izina rya Renamo. Mu izina rya Renamo, nk'umukandida wa Renamo, Renamo yatanze. Ah, okay. Rero akaba ejo ngo azabijyana kuri minisiteri niba y'ubutabera ibishinzwe, ya justice. Ubwo rero ejo azadepoza. Bivugwa ko ari n'ibintu bimaze iminsi biri kuvugwaho. Urabona nyuma yo kwiyunga na Perezida Chapu Daniel, urumva yagiye no kwiyunga cyangwa baramubwiye bati kugira ngo tuguhe umwanya ni ukuba ni ufite ishyaka ukuba ubarizwamo. Ufite ishyaka ubarizwamo. Ubwo rero yahisemo kujya muri Renamo. Podemu yayiteye umugongo. Sasa baramuhemukiye. Reka tubashimire rero. Ya, turabashimiye, tureka duhinire ahangaha. Ibisigaye tuzabikurikirana neza ejo, tubive umuzingo namara gutanga iyi documento. Ndabizi ntabwo azabura kugira icyo avuga, nabyo tuzaza Tuzagaruka nabyo. tubibabwire. Sawa, mugire ibihe byiza rero. Tubifurije guhirwa, tubifurije ko Imana yabarinda muri byose kandi yagure imbago zanyu. Imana ihaze ukwifuza kwanyu. Ciao, Ya. ciao. Ciao, ibarindire n'imiryango, ciao.